Mu bihe bizaza hazabaho ibihe birushya kandi bizaba biteye ubwoba. Abantu bamwe bazaba bikunda, bakunda imbiya ndetse badakundana ubwabo, batuzura. Hazabaho indwara z'ibyorezo. Ese ibi ngibi ni ibiki? Ejo bundi tuvuye muri korona, nta nubwo turashira impumu yayo, turacyari mu ngaruka zayo, none reba ibibaye muri aka kanya. Ibi ngibi biragaragara nk'ibiki? Biteye ubwoba. Hagiye habaho indwara nyinshi za macinya ndetse n'izindi. Macinya ni indwara yagendaga igafata mu mara bitewe n'ibintu umuntu yabaga yariye bidakwiye. Ubu ngubu se naho izi ndwara zo ziri kuza ziri guterwa n'iki? Iyi ndwara uyu mwana ubona arwaye ni indwara iteye ubwoba cyane, ngo bayita ubushita. Ese ubushita buturuka kuki? Nibyo tugiye kubabwira muri aka kanya. Icyo nagusaba ni uko ugomba kumanza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo tujye tubasha kuba twabigenda.